zinjije amafaranga menshi kuva sinema y'Ubuhinde yabaho. Bahubali niko tugiye kureba. Hey, nyuma yo kugasabwa n'abatari bake bavuga ati: "Rocky, wadufashe tukamenya Bahubali byari ibiki burya?" Igice cya mbere, cya kabiri n'icya gatatu kigiye guhita kigwamo, tuhita dukomezanya. Bimeze bite? Tangira yakunino urebe ni ku musozi, hari amazi asuma bahita isumo. Bari kwirika muri iyo misozi hasi hakurino gake gake, hari uriyo n'urumuri, hari uriyo n'urumuri uteruye uruhinja. Ni umugore ukuze uteruye uruhinja. Uyu mugore ntiwibagirwe isura ye, nakubwiye ngo wabonye ibihinde byinshi, icyo nicyo gihinde cy'amateka cyaba. Umugore bamurashe umwambi, umugore bamurashe umwambi. Iyo dutangiye filime nkwereka umugore bamurashe umwambi ateruye uruhinja, hano mba ngira ngo n'abandi bagore muze mwicare mwige kuraswa. Urebe umugore aza hano, bamurashe umwambi mu mugongo. Ageze hano yarebye inyuma haturutse, ni ahantu hameze nko mu buvumo. Yarebye ahantu aturutse abona yuzuye amaraso mu birenge, ari kugenda akandagira amaraso ari kuhasigara. Ahita atangira kugenda asubira inyuma ku buryo wajijisha abantu bagukurikiye bakayoberwa nimba uri kujya imbere cyangwa ujya inyuma. Kumbe dore abamukurikiye bageze hano babona amaraso. Abagabo bafite imipanga we, iriya si imipanga, bambaye imyenda isa wagira ngo ni abasirikare. Manuka mu mazi n'uruhinja mu mazi atemba, aya mazi atemba ni mabi cyane. Afite uruhinja katurore, manukanye uruhinja mu mazi, afite agahinja nawe yarashwe. Amazi ni manini, amazi ni magari katurore. Umugore zamwumiyeho, yafashe ku giti hano, arangije areba hakurya iriya. Ishwar! Nyagasani Shiva, atabaza imana zabo zitwa Shiva. Arareba ya misozi aturutsemo ni hejuru iriya. पापों का प्रायश्चित। Nimba ibi byose biri guterwa n'ibyaha nakoze, प्राण ले ले। gupfa kwanjye akaba ari byo byatuma ibyaha nakoze mbibabarirwa, को जीवन दान दे दे। reka mpfa ariko runo ruhinja rurokoke. प्रतीक्षा कर रही है। Uyu mwana agomba kuzasubira kureba mama we umutegereje. ये इसे जीना Agomba kubaho, के लिए। agomba kubaho, akazagenda akima ingoma, akaba umwami wa Mahishmati. जी। Mahendra Bahubali agomba kubaho. Mama we, uyu mwana bamwita Mahendra Bahubali. Umugore aravuze ngo njye niyo napfa, ariko uru ruhinja rwitwa Mahendra Bahubali rugomba kuzajya mu bwami bwarwo rukima ingoma. Ese uyu mwana afite uburenganzira bwo kuba umwami? Nakubwiye ngo hari abana bavukana imbuto. Yazamuye akaboko akerekeza kuri ya misozi, barakwereka mu rukerera. Yohana tujye ku muhigo, hari abaryaka ariho babyukiye hakuno. Kigeze hano bumva uruhinja rurira. Nyagasani, babona wa mwana, umugore yapfuye, yafashe ku giti ariko uruhinja ruracyari mu kirere. Umugabo yaje hano fata uruhinja, ni umuryaka ariwe wari wiziye mu kazi ke. Abona uno mugore yari yatunze uru ruhinja ku misozi iri hakurya iriya. Uriya mugore nkurikije imikufi yari yambaye wagira ngo ni nk'umwamikazi wiriya hejuru, kuko niwe yari yatunze agatoki mu misozi ruguru. Ntibazi n'ukuntu bagerayo. Uyu mugore yapfuye yatunze runo ruhinja ari ku misozi. Turusubizeyo, wasaze? Uyu mwana guhera uyu munsi ni uwanjye. N'ubundi ntago nigeze mbyara, umugezi unyihereye umwana, imana y'umugezi impaye umwana, unyitambika ndamuca umutwe. Muhita mufunga ubwo buvumo batazagira n'abandi baza guhiga uru ruhinja. Bahise bafunga inzira yonyine ishobora kuba yajya muri iriya misozi, kandi uyu mwana ngo niho afite kujya kwima ingoma. Uyu mwana yavukanye imbuto. Barakwereka nyuma y'imyaka myinshi, dore cya cyana cyarakuze. Mama, ni iki kiba hejuru muri iriya misozi? Umwana yarakuze wa rwa ruhinja, ariko ababaza ngo ni iki kiba muri iriya misozi. Wibuke ngo niho afite ubwami, agomba kuzima ingoma. Hariya hejuru habaho imizimu n'amadayimoni. Uyu mugore sasa arabizi ko uyu mwana ariho akomoka, niyifuza ko umwana amenya n'ibiberayo, nawe ntabyo azi. Hariya hejuru bahiga abana bakabica. Mama, uriya musozi ndashaka kuwurira. Shiva, ibyo bireke. Bamwise Shiva gusa, uyu mwana amazina ye nyakuri twe turayazi, ni Mahendra Bahubali. Akana ariko gakomeza kureba hejuru iriya kuri uriya misozi. Inyuma y'iriya misozi haba iki? Nicyo uyu mwana yibaza. Umwana uko iminsi yicumaga yageragezaga kuzamuka anamenye n'iki kiba inyuma y'iriya misozi. Menya mu rugo haba hari kumukurura, umwana akagerageza kuzamuka. Wacyane, nakubije kangahe kutazongera kuzamuka? Nsezeranya ko utazongera kuzamuka. Ndanze, ntacyo nagusezeranya. Imyaka aricuma, umusore aragenda aba ingimbi. Uwari umwana yaragiye arakura, ariko buri gihe aba ashaka kuzamuka uyu musozi amenye n'iki kiba inyuma y'iriya misozi. Niho iwabo, niho agomba kuzima ingoma, niko batubwiye. Ariko ayo makuru ntayazi, abamutoye ntibabizi, ubwo bwami ntitubuzi natwe nuko twabyumvanye. Umuntu kuzamuka biragoye. Barakwereka imyaka yaragiye iricuma. Uwari umwana aragenda avamo umugabo. Uramubona ariko we mama wawe yasaze, sinzi ibintu ari gukora. Kumbe dore mama we. Izo ni inshuro ya 15 usigaje kuvomera amazi ibibindi 110. None se nimbikora umuhungu wanjye azajya anyumvira, arekeraho kurira musozi? Nuvoma inshuro 101 zisigaye ukamena ku kigirwamana, umwana wawe azajya kumvira areke kurira imisozi. Reka ngufashe basi nguvomere amazi. माँ, मेरी बात Mama, reka nguvomere amazi nyagusukire ku kigirwamana, ntujye unyumvira. आओ ना। Pasiteri we, mama sinamusukira reka nigendere. Ma- Mama, ngenda kuvomera amazi ikigirwamana Shiva ntabwo cyabyemera. Uwarahiye indahiro yo kuvoma amazi niwe uri buyavome. We komeza akazi kawe. Ngo ni pasiteri wabo. Pasiteri, reka nguterure, genda guterura ugende uvome, ugende amazi uyasuke ku kigirwamana. Shiv नहीं माने। Ikigirwamana ntabwo cyabyemera, haba harimo gutirisha. Uwarahiye indahiro umuhigo niwe uri buze kuwuhigura asuka amazi ku kigirwamana. Umaze kubwira umukecuru ngo najye kuvoma amazi inshuro 101, uri gupanga kwica mama wanjye. Sha, namenya se ikigirwamana icyo gishaka? Wabona ikigirwamana gishaka no kwica nyoko. Ikigirwamana abona gishaka kwica mama simbimenye. Hi, hari igihe Imana ibigushaka. Imana yajyaga ivuga ngo mumpe agatambo k'umuntu muri Bibiliya. We, ngwino urebe umwana wawe ibyo arimo. Mama baramuhamagaye ngo aze arebe umwana w'ibyo arimo, ari kurimbura ikigirwamana cyabo akizana hano ku musozi, kuri ya misozi twiboneye. Bano barikanze. Ikigirwamana rero ngo kinyotewe amazi, kizana agitereka noneho mu mugezi, amazi ajye buri munsi akumanukiraho, ntihazagire n'umuturage wongera kukuvomera amazi. Maze ture bose bavugije ikondera ba pasiteri, ewana Imana yacu yimaze inyota.